Muraho neza bakunzi b'inshuti y'Igikoni TV, nejejwe no kongera kubana namwe kuri uyu munsi rero. Ndishimye cyane kuba nongeye guhagarara imbere yanyu n'iby'umunezero kandi birashimishije cyane. Bahaye ikaze rero mu kiganiro cyanjye cy'uyu munsi, aho tugiye kurebera hamwe uburyo bwo gutegura ameza mu buryo butandukanye, bwo gutegura amafunguro mu buryo butandukanye kandi bifite isuku, bisa neza, bibereye ijisho. Wakwibaza uti se ibyo bintu noneho biba bimeze gute? Hari ukuntu usanga kenshi na kenshi mu gikoni cyacu harimo ibintu byinshi bitandukanye, ukavuga uti se uyu munsi nimba ngiye guteka ibirayi ndabiteka gute, niba se ari ibijumba ndabiteka gute? Rero njyewe ngerageza kubereka uburyo ki mba ntegura mu rugo, kuko ibyo mba nkora mba numva mbifitiye ibyo nkunze kuvuga cyangwa gukora, mba mbifitemo ubunararibonye, mba mbyizeye, mba nizeye ko ibyo ndi gukora byizeye neza yuko rwose ari ukuri, uwabikora wese yabikora kandi bikamugirira akabigeraho nk'uko nanjye nabikoze. Yego, hari igihe usanga kenshi na kenshi ushobora kujya nko kuri YouTube ukavuga uti ngiye kureba iki kintu iki n'iki, wahagera wagikora pe bikanga, ariko mba numva nifitiye icyizere yuko ibyo nakoze nawe ubikoze byagenda neza kandi umusaruro nifuza kugeraho kuko ukawugeraho by'ukuri. Hanyuma rero ni muri ubwo buryo mba ngira ngo dukomeze tugende turebana, twungurana inama, twungurana ibitekerezo mu buryo bwo gutegura amafunguro yacu ya buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Hanyuma rero nyine ngewe ndi mu gikoni, kandi mu gikoni hakorerwamo ibintu byinshi bitandukanye bijyanye n'amafunguro. Kenshi na kenshi nibyo biba birimo, n'isuku, n'ibijyanye n'ibyo turya, n'ibijyanye n'ibyo tunywa, kenshi na kenshi nibyo ngibyo dusanga mu gikoni. Kuri uyu munsi rero nibyo ndi kubabwira ngo nabateguriye surprise, murayibona mu kanya. Reka mbakumbuze kandi mbatera amatsiko y'ikintu kigiye gukurikiraho. Yego, hanyuma rero ni mu kanya. Nk'uko rero nari maze kubibabwira mu mwanya, nabwiye ni mu gikoni habamwe ibintu byinshi bitandukanye. Yego, nibyo. Noneho rero ni nako uko bimeze gutyo, ni nako dutegura gutandukanye rwose pe, ibyo ntabwo ari igitangaza. Rero uyu munsi ubu ngubu tuvugana ndi mu gikoni. Uyu munsi rero nateguye amafunguro nateguye uyu munsi ni surprise. Yego, ni ibingibi nateguye ko uyu munsi twigiraho gukora. Ndabizi neza ko murabizi ibijumba ni ibintu bisanzwe, nta kidasanzwe rwose pe, ni bya bindi muzi mu rugo, ariko uyu munsi wa none nabitetse gutya. Nk'uko rero murabizi ko ngewe abantu tumaranye iminsi ku nshuti y'igikoni, ifuru nifashisha ni iyi ngiyi, ni isafuriya, niyo naho igize ifuru yanjye. Iyi furu rero imfasha ibintu byose, yotsa umugati, yotsa keke, ikora twa biswi, ikora utuntu twose wumva wifuza gukora rwose pe, nta kibazo. Rero uyu munsi nokeje ibijumba byanjye mu ifuru yanjye, iyi nyine mureba ahangaha. Hanyuma rero nk'uko muri kubibona ni ibijumba byahiye neza pe do. Irotsa rwose pe, meze neza cyane ku buryo nta kibazo na kimwe gihari mu ifuru yanjye, rwose nyikoresha uko mbishaka. Bakumbuje iyi furu kuko ntabwo igoye, ntihenze, mu gihe nta bundi bushobozi wari wabona bwo gushaka ifuru iyi ngiyi ducomeka, nta kingi ntwaye rwose, nyifashisha mu buryo bwose bushoboka. Nkakora umugati wo mu rugo, nkakora keke yo mu rugo, nkateka nkotsa ibijumba. Murabizi ko kenshi na kenshi tujya kubiryama ahantu hahenze. Byo njya kubitekereza nabonaga n'amafaranga azanadushiraho, kuko ugasanga bagiye ahantu muri ibijumba byokeje
koko ibijumba biryoshye ndavuga ariko njye nta kuntu nanjye kuko kiba gihumura pe kiryoshye gisa neza bakirunze ukabona kije gisa ariko njye nta kundi kuntu nanjye najya mbigenza nkarya ikijumba cyokeje tutongeye gusohora amafaranga nk'ayo nabonye dore ko kiba kinahenze. Hanyuma rero nigira inama ndavuga nti ino furu yanjye ubwo nyizanye izankorera byose, mbigerageje kubikora koko mbona biremeye. Rero nagira ngo mbasangize uburyo bwose bushoboka bwo kubaho neza mu buzima bwawe bwose ushaka kubaho utigoye, utavunitse, utabonye runaka afite ibintu birenze ngo nawe wumve ko ushaka kubigeraho, ukigendera gake gake kandi ukabigeraho. Rero nibyo nende mumbereka nyine ko ibijumba byanjye byahiye birasa neza no kuri birahumura umva. Hanyuma rero ikintu kigiye gukurikiraho no gutegura ameza yacu. Hanyuma rero amafunguro yanjye uyu munsi nkaba napanze kuyategura gutya. Ntabwo uyu munsi ntabwo ibijumba ndi bubitegurire izindi mboga, oya ngiye kubitegura nkoresheje turabimanuza amata. Yego uyu munsi turafata ifunguro ry'ibijumba n'amata. Yego hanyuma rero hari uburyo nateguye tuza kunyweramo amata yacu cyane rwose. Hanyuma rero muntize umwanya mu maso mukurikirane ikiganiro cyanjye uko gitangira kugeza ku musozo wacyo. Hanyuma rero ngiye gutegura amafunguro yacu nkuko nabiteguye. Yego ni gutya tugiye kubigenza. Yego hanyuma rwose umuco ntugacike tugihari rwose. Yego mbere ni gutya rwose. Yego rwose. Hanyuma tukategura neza tumeze neza cyane rwose. Nuko rero nateguye amafunguro y'uyu munsi ko turi buyategure. Bagenzi banjye birasa neza biraryoshye, ntabwo nabona ukuntu mbibabwira ariko nawe amaso araguha. Ni karibu rero turyoherwe kandi dukomeze kugubwa neza. Nagira ngo mbabwire ngo umuco ntugacike tugihari. Hanyuma rero we twabanye bwa mbere, wowe umbonye uyu munsi ndakwinginze kugira ngo ntugende udakande subscribe, kande share, kande like na comment. Umva umva ntabwo nakwihanganiye uyu munsi pe. Turyoherwe. Murakoze cyane rero. Naho mu kiganiro cyo gutaha turebera hamwe n'ibindi byinshi bitandukanye. Ndabakunda. Bye bye.